uko imyaka igenda ihita niko u Rwanda rushaho gutera imbere iterambere ry'igihugu ntirisigana n'imyemerere nkuko twabibonye mu gisobanuro cy'umuco umuco ni ihuriro ry'imigenzo imiziririzo imibereho n'imibanire by'abatuye ahantu runaka hashingiwe ku nkomoko bikabaranga gusa mu rwego rw'iga ndimi bavuga ko umuco biva ku nshinga guca bisobanura gukomora ariyo mpamvu ibyo dukora byose buri muntu ibyo akora byose uko yitwara byanze bikunze bavuga yuko hari aho ubikomora iterambere ry'igihugu rero ntabwo ryasize abasenga amadini n'amatorero mu gihugu cy'u Rwanda uko iterambere riza nayo nikagenda yiyongera umunsi ku wundi nkuko amateka bigaragaza Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda mu 1994 ubwo yabaga byagaragaye ko hari harimo uruhare rw'amadini cyane cyane Kiliziya Gatolika muri iki gihe turi mu iterambere kuri leta y'ubumwe bw'abanyarwanda aho gahunda yo kuba umunyarwanda ariyo dushyira imbere kuruta ibindi tugasobanukirwa yuko umunyarwanda ubunyarwanda ari isandi isumbi y'amaraso birakwiye ko amadini nayo abigira mu ruhare amadini afite umukoro wo kwigisha abayoboke bayo ko ubunyarwanda ari isandi isumbi y'amaraso ubuvandimwe bushingiye ku myemerere iyo bwigishijwe usanga abayoboke babifata kurusha n'ibyo bigiye mu mashuri iyo mpamvu ushobora gusanga mu nzego za leta umuyobozi runaka ashobora gutumira inama y'umudugudu y'akagari y'umurenge cyangwa urundi rwego kubona abantu bitabira inama bikagorana bashyizeho n'abandi baza guhitura mu midugudu n'ahandi ariko abantu bakanga rimwe na rimwe ntibaze nyamara mu madini n'amatorero umunsi wumvikanweho gusenga iyo ugeze abayoboke baribwiriza bakizana ndetse akenshi bakazana n'ibyo mu butunzi bwabo bakabizana mu madini n'amatorero babarizwamo baje gutura kimwe mu bimenyetso bigaragaza yuko umuntu wayobotse idini cyangwa itorero aba yamaze kuryimariramo wese ku buryo icyo wamubwira gukora cyose agikora ari nayo mpamvu abanyamadini bababwiye gukora abenshi bagakora n'ibidakorwa Jenoside yakorewe Abatutsi ubwo yabaga u Rwanda rwari ku ijanisha rya 95% ry'abakristo 4% ry'abayisilamu na 1% ry'abasengeraga mu idini gakondo bafatwa nk'abatagira idini ariko bo bavuga yuko bemera kandi basenga Imana iyo mibare yose igaragaza ko umuntu wese yari afite ahabarizwa ntibyumvikana ukuntu nyuma abantu basubiranyemo bakicana kandi byumvikana ko muri bo umubare munini ari usenga Imana by'umwihariko abakristo uyu munsi tugiye kureba ni izihe nshingano n'uhe mukora abanyamadini bafite watuma igihugu cyongera kumera neza kurusha uko kimeze ubu nibyo koko abayobozi bashyizemo imbaraga zikomeye cyane kugeza uyu munsi no mu ndangamuntu no mu bindi byangombwa ntahantu na hamwe ushobora kubona ikigaragaza ubwoko bwawe ndi umunyarwanda niyo twagize ubuzima nk'abanyarwanda ubunyarwanda n'isano isumbi y'amaraso abanyamadini bakwiye gufata iya mbere mu kwigisha abayoboke babo bakababwira yuko mbere yuko umuntu agira idini abarizwamo afite igihugu yavutsemo afite umuryango avukamo igihugu niwe mubyeyi mukuru rutabandi biroroshye kwita umuntu mwene data kuko mubana mu idini rimwe biroroshye kwita umuntu mugenzi wanjye inshuti yanjye kuko mukuru muri umwe cyangwa umuhamagara umwe mu idini cyangwa mu itorero ubarizwamo bitunaniza iki kubona umunyarwanda ngo uhita umubwira ngo ni umuvandimwe bitunaniza iki kubona umuntu mugenzi wawe mwahura ukimara kumenya ko ari umunyarwanda ugahita umubwira uti muvandimwe ubunyarwanda ni isano isumbi y'amaraso izi mbaraga abanyamadini bafite bazikoresheje nk'uko bikwiye ntabwo abayobozi b'inzego za leta bavunika barwana n'amakosa ndetse n'ibyaha byinshi bifite amategeko abihana mu bitabo mpanabyaha ni byiza ko twese abafite amadini tubarizwamo n'amatorero dukwiye gutanga umusanzu wacu mu kubaka ubumwe n'ubudaharanwa bw'abanyarwanda nibyo inzira y'amateka ntiseba ujye usubiza amaso inyuma ukareba ayo wanyuzemo ariko nubwo itasi bamenye amateka ntakwiye kugira imbata ahubwo kwiye kuba umusaruro wayo iyo tuvuga kwibuka twiyubaka dukwiye no guhera mu myemerere ibyashenye imitima natwe tugashaka imbaraga zubaka imitima
amadini n'amatorero ibitabo bitagatifu byifashishwa mu gukora ivugabutumwa harimo imirongo myinshi n'amagambo menshi agaragaza gukunda igihugu no gukunda abo musangiye igihugu n'abo musangiye ibindi byinshi muhurira ku butaka bumwe ariko se iyo mirongo irigishwa irasomwa nta bushakashatsi bwimbitse twakoze ariko hakeya tubasha kugera iyo mirongo isomwa gake akenshi dusoma imirongo ijyanye n'ubuzima bw'umwuka aho dutekereza yuko nidukora ibimana izatugirira neza izadusura izatuvugisha ariko birakwiye ko twibuka n'ibyo byanditswe bivuga yuko dukwiye gukundana nk'abanyagihugu dukwiye kubahana iyo usomye mu gitabo cy'umuhanuzi Samweli cya kabiri harimo ibice byinshi n'imirongo myinshi igenda igaragaza n'ibi ngibi turimo dukora byo kwibuka ni kenshi bamwe mu bafite iminyemerere isa nk'idahuitse niko twabyita babona yuko ibikorwa byo kwibuka bitabareba ariko mu byukuri no mu ijambo ry'Imana birimo haraho Imana yategetse Abisiraheli ibabwira yuko nibatibuka nibadashyingura neza amagufa ya Sawuli nabo bari kumwe itazemera guhendahenderwa igihugu bisobanuye yuko hari ibyo Imana idukorera kuko twubashye isezerano yaduhaye mu ijambo ryayo abene igihugu ni byiza yuko dufatira hamwe tukareba icyo dukwiye gukora abemera Imana uburyo dusenga imisengere yanjye n'iyawe ntibikwiye kudutandukanya Imana iturema yatugize abantu bafite amashusura n'amashusha atandukanye kugira ngo byose biheshe icyubahiro twifashishe urugero umuhinzi w'indabyo ntashobora guhinga indabyo zibara rimwe mu karima ke k'indabyo ahingamo indabyo z'amabara menshi kugira ngo nareba izo ndabyo ze anezerwe nk'uwazihinze nareba amabara y'izo ndabyo yumva guwe neza mu mutima we iyo turimbisha amazu yacu n'ahandi dutuye cyangwa dukorera akenshi usanga tuhashyira imitako itandukanye y'amabara atandukanye kugira ngo nituhareba twumve tunezerewe mu mitima yacu ni nako bigendekera umuremyi waturemye yaturemye tumeze uko tumeze uko abarebare abagufi abirabura abazungu ndetse n'abandi ab'imisatsi y'umukara abafite y'umuhondo n'indi itandukanye nk'uko abantu batandukanye ku isi kugira ngo umuremye natureba nezerwe nk'uko nawe utanezezwa no kureba mu karima k'indabyo wahinze harimo indabyo zibara rimwe gusa kandi z'ubwoko bumwe uko niko Imana itureba mu budasa bwacu maze ikanezerwa no mu Banyarwanda Imana yaturemye nk'abanyarwanda iduhiga igihugu cy'u Rwanda ariko itugira abantu batandukanye abananutse ababyibushye abarebare n'abagufi kugira ngo nitureba mu gihugu cy'u Rwanda inezerwe ariko urimo imbere n'umwe n'umuntu ni nayo mpamvu amaraso aramwe niyo mpamvu umuzungu ashobora kororoka byaranye n'umwirabura kuko ikiri imbere muri twe ni kimwe n'umuntu uri muri wowe ni uri muri je aho dutandukaniye ni igifunika Imana yadufunikishije kugira ngo niturebe inezerwe bwa budasa bwacu buheshe icyubahiro birakwiye ko amadini n'amatorero afasha abantu kumva yuko budasa bwacu bukwiye kuramya Imana ubunyarwanda isani isumbiye amaraso tukayishyira imbere kuruta ibindi muri iki cyumweru twibuka ku nshuro ya 30 jenoside yakorewe abatutsi ni byiza kongera gusubiza agatima impembero cyane cyane abanyamadini tukareba aho twarangaye tukisubiraho inyigisho dutanga ibibwiriza dutanga amigisho dutanga ntago hakwiye kuburamo kubwira abantu ko dusangiye ubunyarwanda ubunyarwanda ari isano isumbi y'amaraso mu kiganiro z'umuco cy'uyu munsi ni ukongera kwibutsa abantu ufite ideni cyangwa itorero ubarizwamo usesengura urebe neza inyigisho hakura nubona zitubaka igihugu iryo dini uzarivemo mbere yuko uzajya mu ijuru uri mu isi kandi kuba uri mu isi ufite igihugu barizwamo icyo gihugu barizwamo niwe mubyeyi mukuru uruta abandi uruta ibisekuru na basekuruza bawe imyaka myinshi izashira wowe ugenda ariko izina ryawe rizasigara bazajya bavuga ngo abariho ni bene runaka nabo kwa runaka nubara babane nabi cyangwa warakoze nabi bazakwibuka nabi ariko nukora neza bazakwibuka neza amadini n'amatorero rero bikwiye kutubera umusemburo w'impinduka nziza aho kuyarwanisha duhangana bikaba ikimenyetso cy'amacakubiri kandi dukwiye kubaho nta macakubiri n'amacyarangwa mu gihugu dusoza
dufite umukoro ukomeye kubera iki turi mu gihugu kivuga yuko ntaronda bwoko n'ivanguri rya ryo ryose tukaba tugifite amahame n'amabwiriza agenga amadini n'amatorero agaragaza nk'ayarimo ironda igihe cyose hagaragaye ikigutandukanya n'abandi ku kintu runaka ubukwiye kubyitondera turi mu kinyejana cyiza mu Rwanda aho umuntu atakwima umugeni kuko uri umuhutu uri umutwa cyangwa uri umututsi ariko ashobora kumukwima kuko uri umusilamu atari umusilamu uri umukristo atari umukristo mudahuje idini runaka ntabwo ninjiye mu madini ngo mpindure amahame shingiro bagenderaho ariko icyo kibazo niba dukurikira ukabamushe kino kiganiro ukagisoza mutwandikire muri commentaire mutubwire uko mubyumva ese mwebwe mubona biriya nta kimenyetso kirimo kivangura rishingiye ku myemerere ni ikibazo nibajije ntarabondira igisubizo kuko nabashumba nakibajije bambwiye ko nta gisubizo cyacyo bama wakoze gufata umwanya ukantega amatwi mu kiganirishoza y'umuco nge wendi Sam Muvunyi ijambo ry'ubwenge rishobora kutagutuza mu mitwe y'abatunzi rikagutuza mu mitima ya rubanda amahoro y'Imana abane namwe dukomeze kwibuka twiyubaka uru Rwanda tugendera mu mitima utubyarira Rwanda rwiza tugendamo amahoro y'Imana abane namwe.